mu minsi ishize nibwo twabonye ikirori cy'umugabo witwa Michael Sarpong yakoze yizihiza isabukuru y'umukunzi we. Ni ikirori cyabaye muri no weekend, hari harimo abakinnyi batandukanye rero ndetse n'umutoza w'ikipe ya Kiyovu Sport Karekezi Olivier. Abakinnyi murababona bayirambona Eric Gisa, umutoza Karekezi muramubona nguwo, bakimenye Yves, bahabimana Eto Hussein, barokoye Komodori, aba bose bari barimo ndetse n'abandi batandukanye. Ni ikirori rero cyabaye cyangwa se ni ibirori byabaye mu minsi ishize, nyamara bigaragara ba cyangwa se nkuko byaje kugaragara ntago hari hubahirijwe gahunda yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Ibi rero byatumye bamwe muri bo bafatwa bashyirwa, ntago bafunzwe ariko bashyizwe mu kato kugira ngo basuzumwe barebe nimba nta wanduje undi muri abangaba uko bari kumwe. Ariko polisi ikaba igaya cyane iki gikorwa cyabaye. Muri iki gitondo rero twashatse kumenya niba koko ibi ari byo, ku murongo wa telefone tuganira na CP John Bosco Kabera, akaba ari umuvugizi wa polisi y'u Rwanda. Nibo n'ubundi bafashe aba bagabo bose uyu munsi wa none bafite barimo kureba uko inzego z'ubuzima zabakurikirana. Hanyuma turamubaza niki ubundi ni bangahe bahari uyu munsi, ese koko barafunze cyangwa bari mu kato? Ni CP John Bosco Kabera arabidusobanura byose n'impamvu nyine babafashe. Nimpamo ejo polisi yarabashakishije, haboneka 11 muri 13 bari bagaragaye muri ariya mafoto n'amakuru nabo baduhaye, rero bari bajyanwe ahantu habugenewe mu kato kugira ngo nyine inzego zibishinzwe z'ubuzima zibasuzume. Nk'uko wabibonye nuko mu byukuri kira gikorwa bakoze cyo kwifotoza uko bari bameze, uko batari birinze, uko batari bikingiye mu rwego rwo kwirinda iki cyorezo no kugikwirakwiza cya COVID-19, ntabwo ari byo, ntabwo byemewe. Icya kabiri ni uko nk'uko tujya tubivuga buri gihe, abantu nk'abariya baba bafite n'abandi babareberaho benshi babakurikira cyangwa se abakunzi babo, urumva ko harimo noneho n'abantu bakina umupira w'amaguru. Biriya rero ni urugero rubi. Ikindi ni uko dushimira Abanyarwanda benshi, buriya ariya mafoto baba barayafashe bazi ko nyine biherereye, ariko mu by'ukuri hari Abanyarwanda bigaragara ko nyine bagenda bareba bakareba ikidakwiye gukorwa, ndetse n'abantu barenga ku mabwiriza baba barashyize ariya mafoto agaragara kugira ngo polisi ibashe kubikurikira. Nkaba rero navuga yuko mu by'ukuri Abanyarwanda bakwiye kwirinda kino cyorezo kuko kirahari, kirica, kizahaza abantu, gituma abantu badakora ibyabo, numva yuko aricyo dukwiye gushyira imbere. Abandi babiri babura barihe, byagenze bite ko bataraboneka, bihishe cyangwa? Erega ntabwo buri muntu wese yazi ko arenze ku mabwiriza abafite icyo yikeka, ariko icyo kuvuga ngo baranabura byo nyine icyo gihe ntibafashwe. Igihe abandi bose babonekeraga kugira ngo bagende, ariko nabo baraboneka byanze bikunze. Hanyuma baramara igihe kingana iki mu kato? Ibyo bigenwa n'inzego zishinzwe ubuvuzi, zirabakurikirana zibapime. Ibyo ni inzego zishinzwe kubikurikirana, ariko inshingano twagomba gukora nka polisi kubashakisha, kubereka yuko batakwiye kurenga ku mabwiriza zakozwe. Ubwo rero ibindi reka inzego zishinzwe akato gukurikirana abantu aho bari zibikore. Hari abandi mwarigezemo ufata muri ubu buryo mugendeye ko amafoto yabo yagiye hanze, cyangwa nuko abangaba ari n'abastari byanavuzwe cyane? Oya, abantu uretse nabo ufoto agiye hanze nabo baduha amakuru gusa tutabonye amafoto turabafata. Amafoto rero ntabwo ariyo atuma habaho igikorwa, ikintu gikomeye cyane ni amakuru. Abantu nibatanga amakuru yaba mu buryo bw'amashusho, yaba mu buryo bw'amafoto, cyangwa se mu buryo bw'inkuru zanditse nk'uko byagaragaye mu binyamakuru, bindi bikagaragara ku mbuga nkoranyambaga nka inkuta za Twitter. Twebwe tugendera ku makuru ayo ariyo yose, yaba ari batubwiwe, yaba ari ubutumwa bugufi, yaba ari ubutumwa bwa WhatsApp, yaba ari ubutumwa ari telefone umuntu aguhamagara akaguha, dupfa kubona yabaye amakuru gusa ajyanye no kutubahiriza amabwiriza cyangwa n'ibindi byaha byose cyangwa no kurenga ku mategeko turayakurikira, tutitaye ko umuntu ari icyamamare cyangwa ari uwo ari we wese, apfa kuba tubahiriza amategeko cyangwa amabwiriza. Ku busanzwe abandi iyo mubafashe hari uburyo mubagenera ibihano, ariko abangaba mubajyanye mu kato byatewe wenda n'uko haba hari umuntu wakekwa ko yanduye, byatewe n'ikibo kugira ngo bajye mu kato ntibahabwe ibihano nk'abandi? Ibihano sinzi ibyo muvuga, bamwe bajya bavuga ngo bahanwe ngo amande, abandi ngo iminsi ngo babafunze iminsi ibiri. Abo bantu bazamara mu kato ryari, iminsi ingahe? Uziye bimeze bite? Ntekereza ko icyakozwe gikomeye cyane, cyangwa ni binagaragara ko banarwaye bizagenda bite? Ntekereza ko ahangaye ikintu gikomeye cyane, nta nubwo ari ibihano. Buri gihe nyamivuga ko igikenewe atari ibihano,
Icyambere ikene nuko abanyarwanda bumva inshingano zabo buri wese akumva inshingano ze agakurikira gahunda akayubahiriza ntaba ari nge ugira uruhare mu kwandura cyangwa gukwirakwiza kino cyorezo cya COVID-19 icyakabiri rero nyine birenzeho bikagaragara ufatirwa ibyemezo ibyemezo rero ntibisa bituruka uko abantu bagaragaye bituruka ibibazo bishobora kuba byavamo ntekereza rero yuko inzego ziba zibishinzwe zibikurikirana nyine ukurikije uko ibibazo bimeze kandi zititaye ku muntu wari we. Ni CP John Bosco Kabera aganira na mugenzi wacu Ephraim Kayiranga. Hanyuma ubwo ngubwo nuko ngoko bimeze ubwo twizera ko wenda na waba waranduye iki cyorezo nk'umuryango w'aba sportif bose nicyo twabasabira. Hanyuma ku rundi ruhande reka twebwe dukomeze n'andi makuru atandukanye tujye muri Biashara United equipe yari ya muri Tanzania ni equipe itozwa n'umugabo witwa Thierry Hitimana. Ni equipe yamaze kubona qualification yo kujya muri CAF Confederations Cup nyuma yo kwikipe ya Simba Sports Club ibonye tike yo gukina Champions League ikongera gatwara n'igikombe cy'igihugu kuko kundi igikombe cy'igihugu ari ya muri Tanzania nicyo kigena equipe igomba kujya muri CAF Confederations Cup. Hanyuma arimo aragera ku mpera y'amasezerano ye ni Thierry Hitimana umutoza w'iyi kipe kandi nanone hari ibibazo birimo kuvugwa hagati ye n'ubuyobozi bijyanye na kontra bijyanye na recruitment. Nawe twamuganirije yaganiraga na mugenzi wacu Leonidas Ndayisaba reka nawe tumwumve tumuha umwanya asobanure ibirimo kumuvugwaho ni Thierry Hitimana. Aho niyo hari itandukaniro kuri hari abaguha ibintu byose bo bakakubaza resultat hari igihe rimwe nabwe bitavuga ko kubera ntabwo turi burayi turi muri Afrika ibyo byo byo kuvangamo ntabwo bibura ariko ntabwo ari nk'ibiri n'ahantu mu Rwanda ariko hani abaguha izo responsabilite n'ubwo bushobozi nicyo cyubahira bakakiguha benshi ariko twaje kubona abafana benshi mu yamuzindi prefecture cyangwa navuga muri zindi province kubera ko twari mu makipe yitwaye neza kandi gakina umupira mwiza nicyo cyadufashije kubona abafana uretse abo mu rugo n'abo hanze bako n'uyu munsi uje no muri Tanzania ubaje tere abantu bose baba banze uruhare rwo kurukirita noneho mu makipe yahariye muri Tanzania. Hano mu Rwanda tujya twumva ngo amakipe yirukiritiye ntiyahayo ijambo abatoza hariyaho bimeze bitewe naho nuko haba ikibazo cyane erega ahantu hari amafaranga haba ibibazo bya rekiritima cyane ntabwo ari hano mu Rwanda gusa cyane cyane muri Tanzania kubera yuko abakinnyi bashobora gukinisha umwaka utaha ushobora kujya kubonuka muntu harimo nabo harabo bakunze naho nta no kukubwira ibyo bintu tutari kumvikana n'ubuyobozi kubera resiste n'abahaye ntayo lisite barimo gukora recruitment batambwiye umuntu urimo gushwana muri WhatsApp reka ko semaine prochaine zagaruka kugira ngo ndebe ariko ibintu bya recruitment biteza ikibazo cyane muri Tanzania. Intego wenda mwakwiha muri Confederation Cup ni izihe cyangwa se ubwo nabyo uzabimenya kontra wayibonye nibwo muzabiganira ni iki? Yego sinavuga kubera ko tutaravugana n'ubuyobozi no muri kontra ugomba kuba ngomba kureba na objectif ya club ni iyihe objectif y'umwaka y'uyu mwaka turangiye cyangwa iyi sezo irangiye ugomba gutandukana n'iyi sezo izakurikira kuko tugomba kwicara tukareba ibyo byose bizaba muri clause za contract kugira ngo mbashe kureba ko nasinye ko ubwo umwaka utaha ubundi muri contract nabwo ubwo nacyo ndakigaruka gukoranya nawe kuko mugirana kuri ibi bintu n'ubutaha niwe uproposa ko mwazakorana cyangwa birashoboka ko nawe ukurikiranye ibyo biganiro agenda agirana n'ikipe. Urumva ko hari adaje ivuga mu Gifaransa ngo nshaje pas l'équipe qui gagne kubera ko twagize igihe cyiza kandi twagize resultat nziza urumva ko nta mpamvu yo guhindura tuzakomeza dusoza nta wundi mukinnyi wumva wakabaye ivana mu Rwanda wenda nawe ngo ajye kugerageza ayo mahirwe muri bya bintu twavugaga by'urutonde baramutse baguhaye amahirwe wenda ukavuga uti abo bakinnyi babiri nabajyana. Ndabyibuka ko n'ubushize tuganira ikibazo nari nakikojeho none se zirarangiye mu Rwanda aho bimeze bite? Uretse migi anundi turimo kuvugana ariko numva ko hari ibyaje birimo kwivanga kubera ejo bundi barasinyishije undi batambwiye yomba ngo bye ko ngomba kugeraho kwanza nkareba naho bakinnyi basinyishije n'imyanya isigaye ariko anundi turimo kuvugana nawe biramutse bikunze sinshobora sinshaka kumuvuga izina none ahabyo ariko biramutse bikunze urasanga ariyo opportunite cyahari wowe niho uzaba ari priorite tukamutwara. Ubu rero ni Thierry Hitimana byinshi abigarutseho bijyanye n'uko ari muri ekipe ye bijyanye n'abakinnyi ashobora kuba yakongeramo ndetse na kontara ye ku giti cye uko agomba kuba asinya andi masezerano muri ekipe ya Biashara United. Ngibyo rero uko bimeze.